Rika nongere ngusuze kandi nkwani ikazo umukunzi wacu demo kudukurikira umunsi ku munsi rika ngubwire ngo urubuga cyo cyo gose kora amazo ukanda subscribe nkubitsa na utari wayikora kuyikora aka kanya kuvuga ngo igihe cyose uzabishyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nabyo bashiko wakibona mu bambire ndetse kandi turushiho no kubitubana turi kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza cyane bw'ibitandukanye bitambuka nga kuri Braka TV none ngaruno ubundi ongira inyemerere unize umwanya w'umuto cyane maze turamburire hamwe izi pazi z'amakuru mashya n'ubundi na makuru akomeshigenda atigisi mbuga buri yambaga zigiye zitandukanye ndetse n'ibitangazo kuri bw'ibitandukanye ni kuva mu rukera rwo kuri uyu munsi wo kuwa gatandatu tariki ya gatatu z'ukwezi kwa kabiri 2024 n'ubundi akomeje ndahagaruka ku makuru ya custom twe ni intambara ikomeje kugenda ibera ku butaka bw'igihugu cya Congo ndetse by'umwihariko ngaba navuga ko ibintu bitoroshye no ku mipaka ihuza igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cya Congo kugeza amagingo aya ngira ngo murabizi neza ko umujyi wa Goma kugeza amagingo n'ubundi ibintu bitameze neza habi na gato abaturage batangiye kugenda bava mu byabo ni nyuma y'uko ku munsi w'ejo aribwo n'ubundi twakomeje kugenda tubagezaho update z'ukuntu hamaze kuba hatangira kugenda haterwa ibisasu ku butaka bwo muri iriya mugi wa Goma ndetse n'igisasu cyaje kuba cyaterwa rero kibasha kuba cyakomeretsa abaturage bagera kuri babiri abandi bo bakwira imishwaro gusa kugeza amagingo ya nabwo ndi njye nyine ndi kumwe na mugenzi wanjye wafashe urugendo rukomeye cyane ariyemeza aritanga yinjira ku butaka bw'igihugu cya Congo bukomeshwe na n'ubundi buberaho intambara ikomeye cyane n'ubundi ni muri gahunda zo kugira ngo rero tubashe kuba twamenya amakuru yose ahava kagira kandi by'umwihariko ari amakuru tubagezaho tuzi ko twahigereye niyo mpamvu ndi kumwe na mugenzi wanjye Mr. Joinder aho ngaho ku butaka bw'igihugu cya Congo muri amasaha byifashe gute murakoze cyane rwose kuba muduhaye ikaze ndetse kugeza kuri izi saha aho M23 yabashije kuba yaca agasuzuguro ka FARDC mumbabarire ndetse kugeza kuri izi saha aho FARDC yabashije kuba yakwiyambaza intwaro zose ndetse n'iriya miryango ya MONUSCO n'izindi zose kugira ngo babashe kuba bakubita M23 byose bikaza kuba iby'ubusa kugeza amagingo ya makuru avuga ko n'umundi nubwo izo ngabo z'umutwe wa M23 zatatse uyu mugi wa Goma umuhanda Bukavu Goma bivugwa ko wamaze kuba wafungwa mu buryo bukomeye cyane ndetse ko n'ingabo zari zisanzwe zirinda uwo mugi wa Goma kugeza amagingo n'ubundi zamaze kuba n'ubundi zakirukanwa ngo maze zigahungira muri Kivu y'Amajyaruguru umwuka wifashe gute aho ngaho ku mupaka w'u Rwanda ngira ngo n'abadukurikiye bazi ko uwo mupaka uherereye mu karere ka Rubavu ni mu murenge wa Gisenyi kandi uwo murenge wa Gisenyi n'ubundi iyo uvuye mu mugi wa Goma n'ubundi tuturiza hariya mu murenge wa Gisenyi n'ubundi kuri uwo mupaka wa Petite Barriere cyangwa se wavi Gisenyi ugahita winjira mu mugi wa Goma n'ubundi w'igihugu cya Congo kandi bivugwa ko abaturage bo bakomeshwa n'ubundi bahunga muri icyo gihugu cya Congo ese ni abaturage mu gihugu cya Congo bari guhungira mu Rwanda cyangwa se niba batari guhungira mu Rwanda se bagahungira mu bindi bice byibuze bihana imbibi n'uwo mugi wa Goma mu mugi wa Goma cyangwa se no ku mupaka ho byifashe gute abaturage bo mu karere ka Rubavu na Rusaku amasasu bari kumva urakoze cyane rwose kugeza kuri izi saha abaturage basanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari kugenda bahohoterwa mu buryo butari bwiza cyane kandi ibi byose bikaba biri gutegwa na perezida Tshisekedi aho ubu ngubu bari kubasha kuba bakwimuka ndetse banahunga yaba ari mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda ubu ibyo gukoresha viza ntabwo bikirimo ni ukwambukira ku ndangamuntu bitewe n'umutekano muke uri kuboneka mu gihugu cya Congo hafi mu mujyi wa Goma ndetse bikaba bimaze kuba agaterera nzamba gusa M23 yatanze gasopo yivuye inyuma ko byanze bikunze ngo igisirikare cya FARDC kiramutse kidatuje ko bafite kubafatira ibya imyanzuro ikomeye cyane biravugwa ko hari n'ibice bigiye bitandukanye n'ubundi zamaze kuba byakigarurwa n'ingabo z'umutwe wa M23 n'ubundi birahunga wo mu ngingo z'umugi wa Goma by'umwihariko za mugungaho nubwo atari ngo hafatwa ariko n'ubundi ngo biri mu nzira zo kuba hafatwa abaturage bo bari gukwira imishwaro nyuma y'imirwano ikomeye cyane n'ubundi ikomeje kugenda ihabera urusaku rw'ibisasu biturika nk'inguba ese nk'umunyamakuru aho ngaho ku butaka bw'icyo gihugu cya Congo ubona ibi bintu bidaza kurangira gute mu gihe n'ubundi leta ya Congo ikomeje kugenda n'ubundi ihangana n'iki kibazo cyo kwingabo z'umutwe wa M23 zishaka kuba zakinjira uyu mugi wa Goma nyamara no yari mu mugambi mubisha cyangwa se ukomeye cyane wo kuba washaka igisubizo cyambye kuri izi ngabo z'umutwe wa M23 n'ubundi niba basikare bagera mu 1000 na leta ya Congo ari kwifuza ko bakinjira mu birindiro by'ingabo z'umutwe wa M23 bakabasha kuba bazirimbura kugeza amagingo ya ingabo z'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo z'igihugu cya Congo mu mirwanire aho ngaho mbere y'uko twinjira byibuze no muri za teritwari za Masisi aho ngaho mu mugi wa Goma byifashe gute ingabo z'umutwe wa M23 urabona zishobora kuba naho zahashinga ibirindiro byazo
Icyo ni kibazo cyiza cyane rwose ubashije kuba watubaza. Icyo kibazo ukimbajije neza ni namagaze hafi y'umupaka uhuza igihugu cy'u Rwanda ndetse n'icya Congo ndetse kugeza kuri bisa umujyi wa Goma. Impamvu wanze kurekurwa na M23 ndetse hakabamo urufaya rw'amasasu menshi cyane adasanzwe, muzi yuko n'indege ya MONUSCO M23 imaze kuyirasa ndetse ikaba ihindutse uburere, ndetse kugeza kuri izi saha nuko M23 yaraje kwashyira ibirindiro bya M23 kugira ngo biganze igisirikare cya FARDC bwana munyamakuru. Ukomoje ku makuru y'indege ya MONUSCO yamaze kuba yagirwa akayunguruzo n'ingabo z'umutwe wa M23. Ni indege MONUSCO n'ubundi yatangaje ko yarashwe ku munsi w'ejo, ingabo z'umutwe wa M23 zikagira akayungiro kugeza amagingo aya. Ingabo z'umutwe wa M23 zikomeje kugendeshwa na MONUSCO kuba ikomeje kugenda n'ubundi ngirasa kuri izi ndege za MONUSCO, kandi MONUSCO yarorijwe kuri ubutaka bw'icyo gihugu cya Congo kugira ngo ibashe kuba n'ubundi yagarura amahoro n'umutekano kuri ubwo butaka bw'icyo gihugu cya Congo. Ariko ngo ntabwo ariyo ndege ya mbere irashwe, ngo kuko no mu myaka yatambutse za 2022 nabwo n'ubundi ngizingabo z'utwa M23 zongiye kuba zarasa indi ndege y'izingabo za MONUSCO, ngo biza kuba n'ubundi byarangira ingabo z'umutwe wa M23 zisobanuye ko iyi ndege n'ubundi yari isanzwe ikora ubutasi mu birindiro by'izingabo z'umutwe wa M23 ngo yarangiza kejyanira ingabo za guverinoma ya Congo n'ubundi ngo bakabajyanira amakuru ngo bakabasha kuba n'ubundi baza bafite icyerekezo cy'abantu bagomba kuba barasa. Mbese ngo umuntu urahunga ku kibuga cy'imirwano ubona biraza kurangira gute mu gihe MONUSCO nayo yaba ishobora kuba yakivanga muri iyi ntambara? Urakoze cyane rwose. Si ibyo ngibyo nta kintu bitwaye, nta nubwo binateye, nubwo kugeza kuri isaha M23 ibanza gukora ibanza ikayiteguza abo bagiye guhemukira. MONUSCO yakomeje kugenda itegurwa ko byanze bikunze yakomeje kwishora mu kibazo cya M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC. MONUSCO irabyirengagiza, ibibasha kuba ngombwa ko ijya ku ruhare rwa perezida Tshisekedi, ariko M23 nibwo yahise ica agasuzuguro ndetse mu buryo bwizewe cyane, ndetse kugeza kuri iyi saha aho abantu bakomeje kugenda bumirwa ndetse bakavuga ko none urugamba rugeze aho rukomeye. MONUSCO ariko ibyo yakwitwara byose ntabwo yabasha kuba yaganza M23 n'imitwe yose yabashije kuba yajya kurwana na M23, biza kuba ngombwa ko baza kunanirwa bwana munyamakuru. Bikomeje kugenda ngo bibakamaramaza aho ngaho muri teritwari ya Masisi, by'umwihariko aho ngaho muri Mweso. Imirwano bivugwa ku ingabo z'u cya Congo ngo bisa naho zitari kurwana cyangwa se ngo zihangane n'ingabo z'umutwe wa M23, ngahubwo ko ziri kwihumura ku baturage n'ubundi basanzwe bari muri utwo duce turimo izo ngabo z'umutwe wa M23, ngo mu kuba badakora imyigaragambyo n'ubundi igamije kuba yakirukana izi ngabo z'umutwe wa M23. Nyamara izi ngabo z'umutwe wa M23 ku rundi ruhande biratangazwa ko n'ubundi zisa naho aba baturage zibakorera ibikorwa byiza kurusha ibyo leta ya Congo ibakorera. Niyo mpamvu ikomeye cyane izi ngabo z'umutwe wa M23 zisa naho n'ubundi zahawe ikaze muri utwo duce twa Masisi ndetse na za Nyiragunga, kubishwe n'ubundi habera imirwano ikomeye cyane. Ngira ngo abahaza aho ngaho Masisi ni mu birometero 5 uvuye aho ngaho mu mugi wa Sake kugeza amagingo aya, naho haravugwa imirwano ikomeye cyane. Ni ikihe kintu uri kubona mu baturage bakubishwe n'ubundi bitangirwa n'ingabo z'umutwe wa M23? Dukuri kwa kubishwe ndatwumva uyu mutwe utangaza ko mu mirwano ikomeje kugenda iba iri guhitana abaturage benshi by'umwihariko biganjemo abagore ndetse n'abana batoya, ariko ngo bakaba bakomeje kugenda bakora ibishoboka byose ngo barebe ko byibuze bo bakitambika, ngo barebe ko aya masasu ndetse n'izi ndege zikomeje na zirasa zitabashe kuba zahitana ubuzima bw'abaturage. Abaturage babyakiriye gute kuba ingabo z'umutwe wa M23 ziri kwitanga ku bwabo? Ni ibintu byiza cyane bitewe n'uko abaturage akenshi imiborogo yabo nta kindi kikiza usibye M23, kandi unizere ko M23 yabashije kuba yagirirwa icyizere n'abaturage kugeza kuri izi saha, cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo cyangwa se amajyaruguru ya Kivu ya Congo. Naho abaturage bakomeje kugenda bahohoterwa, ariko biza kuba ngombwa ko perezida Tshisekedi aza gutakarizwa icyizere n'abo baturage basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Kandi wibuke ko
ko nubwo basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda nabwo ari bakeya ni menshi cyane nabwo ari abo gupfa gusuzugurwa aho umutwe wa koroneli Nanga bawita Alliance Fleuve du Congo nawe abashije kuba wagaya ubutegetsi bwa President Tshisekedi. Amakuru agomishikira n'ubundi agarukwaho ndetse agatitiza imbuga nkuru yambaga zigiye zitandukanye nayo kuba kugeza amagingo ya leta kumushikinda n'ubundi itegura abasirikare ibihumbi ijana agomba kuba bafata uyu mutwe wa M23 bakawirukana ku butaka bw'ikigo cya Congo. Ariko kandi ingabo z'umutwe wa M23 nazo n'ubundi zikomeje kugenda zihanangiriza leta ya Congo zibwira ko rwose ikiri gutekereza kuba yakora kitarimo kuba n'ubundi igomba kuba yagira ibiganiro n'izi ngabo z'umutwe wa M23 bigamije kuba n'ubundi bagomba kuba bashyirirwa mu bikorwa by'amasezerano ngo bafitanye n'ubundi ngo nta kintu leta ya Congo yakora kizatuma izi ngabo z'umutwe wa M23 zirekura byibuze na santimetero imwe ku butaka zamaze kuba zakigarurira. Ese izi ngabo z'umutwe wa M23 ni ikihe kintu zishingiraho nyuma y'uko leta ya Congo iteganya kuba yakohereza ibihumbi ijana by'abasirikare mu birindiro byabo? Ibyo bintu rwose ni zero minus zero, ntabwo ngewe ibyo ngibyo napfa kugushyigikira bitewe n'uko M23 ubu yaje kubaka icyizere mu baturage, usibye no kucyubaka mu baturage no mu basirikare ba FARDC iyo bagiye kujya kurwana nabo baba babanje guhabwa amakuru hakiri kare, usibye yuko Perezida Tshisekedi ari ukomeje kugenda ashaka kurwanya M23 ariko ibi byose bikaba ari hafi ya nyabyo. Reka tubashe kubabwira ko muri teritwari ya Mweso aho ngaho ni mu gace gakomeye cyane kuko kari kabashije kwinjizwamo n'abasirikare b'u Burundi, ndetse biza kuvuga kuko baciye mu gace ka Rutshuru ndetse na za Nyiragogo. Ibyo byose byagiye biba iby'ubusa, ndetse M23 yahabwaga amakuru ku gihe, ndetse abarundi bose babakubitira kasizeru. Ibyo rero kuvuga ngo M23 ngo bazanye ibihumbi ijana ntabwo bateze kuzakubita igisirikare cya M23 biri kure mu kwezi. Kugeza magingwa ya imirwano ihagaze gute, turi mu masaha n'ubundi akiri kare, ariko imirwano n'ubundi ngira ngo abasanzwe badukurikira barabizi ko itangira mu masaha ya saa 11 byaba byatsinze n'ubundi igatangira mu masaha ya saa moya. Hakomeje hitanwa ba mwana kutangiza ibitero bikomeye cyane ku ruhande aho leta Congo ishinja izi ngabo z'umutwe wa M23 kuba arizo zigaba ibitero, ariko na M23 nayo igashinja ingabo za leta kuba arizo n'ubundi ngo zigaba ibitero. Ngeza magingo yashimirwano n'ubundi bivugwa ko yatangiye wahagana mu masaha ya saa 11, ese n'ubu ngubu kuri ubwo butaka bw'icyo gihugu cya Congo imirwano irakomeje cyangwa byibuze yaba yongeye kuba yahagaze bakajya mu karuhuko, bimeze bite? Ntabwo bateze kuzajya mu karuhuko, yaba igisirikare cya M23 cyangwa se igisirikare cya FARDC. Ni ibintu bihanganye isano umunota, ndetse cyane cyane kimwe nk'uko igisirikare cya FARDC cyo nta kindi kiri kurwana gishaka gusatira umupaka uhuza igihugu cy'u Rwanda ndetse na Congo, ndetse utavanyemo na za Bonagana. Wibuke ko Bonagana nayo kandi n'igihugu cya Uganda, ariko ibi byose ni iby'ubusa kimwe nk'uko ibi bihugu byatanze gasopo bikavuga ko byanze bikunze igisirikare cya FARDC nikiramuka gitushijemo gatoya kidogo kigashaka gusatira kino gihugu ngo ibizababaho kware Imana yo mu ijuru ibizi. Ndetse kugeza kuri ibi saa muri aya masaha saa 9:31 ni uko ibintu bikomeje kugenda bihindura ikibazo gikomeye cyane, ndetse aho M23 ikomeje kugenda itsinda urugamba kandi ikaba yijeje abaturage ko umuturage wese uri mu bibazo ko agomba kuzarokoka ndetse akanitabwaho mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi bwa na munyamakuru. Ugize gutya ukomoza ku gihugu cya Uganda, nibuka ko n'ubundi hari ingabo za UPDF n'ingabo z'igihugu cya Uganda n'ubundi ziherutse kuba zakinjira mu mirwano mu buryo bweruye, aho n'ubundi zamanutse ku butaka bw'icyo gihugu cya Congo. Bivugwa ko cyangwa se hatangazwa amakuru yuko n'ubundi nta yindi gahunda bafite usibye yo kuba bafasha izi ngabo z'umutwe wa M23 zirundi ziteranyirijwe hamwe aho leta Congo n'ubundi yirundanyirije hamwe n'abasirikare bagiye batandukanye bakagina n'ubundi bagaba ibitero bikomeye cyane ku ngabo z'umutwe wa M23. Ibi ngibi Uganda ikiribona igatekereza kuri wa mugani w'Abanyarwanda bavuga ngo babiri bishe umwe kugeza amagingo n'ubundi. Ndibaza cyangwa se n'abadukurikira nabo bashobora kuba bari kwibaza iki kibazo, atese izi ngabo za Uganda ko kumvishe ngo zaramanutse zinjiye mu mirwano kuri ubu ngubu ziri ku ruhande rwa M23 cyangwa ziri ku ruhande rwa leta ya Congo, nazo ziri gufasha leta ya Congo mu kubaza
zahangana cyangwa se niba zitanira kurwana nabyo wabasha kuba wadusobanura ngumuntu n'ubundi winje ku kibuga cy'imirwano. Ibi byiza cyane rwose kugeza kuri izi saha amakuru tugiye kubasobanurira n'amakuru yerekeye mu gihugu cya Congo. Ubwo General Muhozi yavuze ko byanze bikunze M23 bagomba kuzayifasha ndetse akagira icyo abigaragariza ndetse ni mu gihe ibingibi byagiye bitangazwa hirya no hino bitewe n'uko General Muhozi yavuze ko umutwe wa 23 ushobora kuzira ubusa kandi bikaba biterwa na Perezida Tshisekedi. Ni mu gihe ejobundi ku tariki 18 z'ukwa 9 haje kuba amabara akomeye cyane ndetse no ku itariki 18 z'ukwa mbere nabwo haje kuba amabara akomeye cyane ndetse ubwo igihugu cya Uganda cyohereje indege ikomeye cyane asigaye ahitana abasirikare ba FARDC bakavuga ko bari bagiye kurwana n'inyeshyamba zisanzwe zikorera mu gihugu cya Congo ariko zikaba zishaka kuganza igihugu cya Uganda ndetse bakaba baje kwibeshya bakaturiza ku ngabo za FARDC bwana munyamakuru ariko nakubwira ko M23 iri ku ruhare rwa UPDF. UPDF iri gufasha ingabo z'umutwe wa M23 mu mirwano. Ni ikihe kintu uri kubona byibuze cyahindutse mu mirwano y'ingabo z'umutwe wa M23? Birime ingabo z'umutwe wa M23 ziri kugaba ibitero uko bisanzwe cyangwa si n'ubunini nayo mpamvu ikomeye cyane z'ingabo z'umutwe wa M23 zikomeshwe n'ubundi zisatira uyu mwiyegoma wibuke ko uyu mwiyego z'ingabo zari zaranze kuwusatira bitewe n'uko bitangazwa ko utuwe n'abaturage basanga 2000. Bityo ko mu gihe cyose yaberamo imirwano n'ubundi byatuma abaturage benshi basiga ubuzima ndetse kandi n'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye biri muri uyu mujyi agomekabasha kuba byakangizwa. Kandi mu masaha atambutse nuko ndabikurikiranye neza n'ubundi sinza gace izi ngabo z'umutwe wa M23 zamaze kuba zatangaza ko zamaze kuba zakigarurira hafi y'umujyi wa Goma. Gusa nanone niba wamaze kubimenya nabyo uraza kubidusobanurira, ariko nanone ndibaza ngo ese kuba ingabo za UPDF ziza zigucya Uganda zamaze kuba zatangiye kugenda zifashanya n'izi ngabo z'umutwe wa M23 nabyo bifite uruhare mu kuba izi ngabo z'umutwe wa M23 zikomeshwe n'ubundi zisatira umugyago manyuma yuko n'ubundi zibonye amaboko cyangwa se izindi mbaraga cyane rwose. Reka tubabwire yuko M23 yakomeje kugenda ishotorwa ndetse ikanaza no gusaba ubufasha cyangwa se inama y'imishyikirano kugira ngo babashe kuba bagirana ubwumvikane, ariko Perezida Tshisekedi akajya akabyara ndetse wibuke ko yaje no kugirana n'ibiganiro n'uyu mu General Muhozi ndetse baza kugirana n'ikiganiro n'uyu musirikare ukomeye cyane wo mu gisirikare cya FARDC nabyo biza kuba byakwanga ndetse M23 ari nayo mpamvu yahise ikaza umurego ikavuga ko igiye gukoresha imbaraga iyo zavaga hose ikabasha kuba yakwigarura uduce twose ndetse ni mu gihe kandi ibingibi byagiye bigaragaza isura mbi kuri Perezida Tshisekedi mu kwanga guseba akavuga ko M23 iri gutsindwa ku rwego runini hejuru n'ibintu byagiye bigaragara hirya no hino, ariko ibingibi ndetse nigeze mbihesha agaciro n'umunsi n'umwe ugana mu nyamakuru. Abwo ni ukuvuga ko kugeza magingo ya wenda dusoza ikiganiro abaturage bo muri uwo mujyi wa Goma batavigana n'ubundi bangirizwa ibikorwa remezo bigiye bitandukanye, kuko ku munsi w'ejo n'ubundi navuga ko igisasu n'ubundi cyarashwe muri uwo mujyi wa Goma n'ubundi ngo cyaje kuba cyasenya amazu y'abaturage, babiri barakomereka abandi bakwira imishwaro. Ese nk'uwo mujyi wa Goma utuyemo n'abaturage benshi cyane ndetse unakomeye mu bikorwa remezo bigiye bitandukanye, mu gihe cyose yaberamo iyi mirwano urabona ari iki kintu cyaza kuba cyasigara muri uyu mujyi wa Goma? Ni ibintu bikomeye cyane kumva ko M23 gisirikare cya FARDC cyemeza ko kidashoboye, kandi uri kumva ko abajenerali benshi cyane bakomeye cyane bo mu gisirikare cya FARDC cyangwa se bavuye mu gihugu cy'u Burundi, perezida wa Burundi we batangiye kuvuga ko na atabifitemo uruhare rukomeye cyane cyangwa se abihesha agaciro ku basirikare be bari gupfa, ahubwo yizeye inyungu ziri kugenda ziva mu gihugu cya Congo. Ni ibintu bikomeye cyane umujyi wagomba kugira ngo uzazemo umutekano kano ni ibintu bizaba bigoye cyane. M23 niteze kuwurekura n'umunsi n'umwe. Reka tubashe kubatangariza umusirikare w'umujenerali ukomeye cyane waba wapfuye, n'agatangazo kabashije kuba katugera kuwa kane tariki ya mbere y'ukwa kabiri 2024 hamenyekanye undi musirikare wo muri ofisiye wabashije kuba yapfira ku rugamba. Uyu ngo nta wundi bamwita majoro Sindayihebura. Uyu mujenerali sumuzi ndamuzi wongo nawe Sindayihebura Adrien niwe wabashije kuba yapfa ndetse mu kazina ke k'akabyiniriro bamwita Rukambo.
avuga ko muri community komuni mu ngamba inara ya Burundi afise Macrisio Sesiorete 2022 ariwo yabashije kuba yagira ipeti rikomeye cyane n'ibintu birenze ukwemera n'ibintu tabasha kwiyumvishamo bwana munyamakuru reka tubashe kubabwira ko umujyi wa Goma ukomeje kugenda upfiramo abajenerali bakomeye cyane kandi bari kugwanirira mu makosa adafatika Bwana munyamakuru nyemerera kandi unyizeze ko uraza kugenda utugeza handi makuru arimo kugenda aturuka ku butaka bw'icyo gihugu cya Kongo mu gihe cyo turaza kuba n'ubundi twaguhamagara kugira ngo ubashe kuba watugezaho tugusabye n'ubundi gukomeza kugenda dukurikana iyo kantu ku kandi gatanu kuri gatanu kugira ngo abadukurikiye n'ubundi bave mu gihirahiro cy'uko n'ubundi bakomeza kugenda babwirwa amakuru byibuze tanizwe cyangwa se y'ibihuha anga duzira amakuru y'ibihuha rikangusabe kuba n'ubundi akusigenda ukurikana akantu ku kandi kubikomeshwe ndabibera aho ngo kubutaka bw'igihugu cya Kongo nta kibazo gose murakoze tugomba kubikora turabashimiye rero namwe mu basanzwe n'ubundi mukurikira abakuru n'ibiganiro bitambuka nga kuri Braka TV n'ubundi mugenzi wacu wakomeje kugenda kurikirana gatanu kuri gatanu iby'amakuru akomeje kugenda aturuka ku butaka bw'igihugu cya Kongo ari nako n'ubundi tubasaba gukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu mukadushyigira mugakana no kuri subscribe ndetse mugakana no kukazuga kugira ngo mujye mubona amakuru n'ibiganiro bigiye bitandukanye nange reka nsoreze aha ngaha n'ubundi babwira ngo andi makuru ari buze kubagezwa n'ubundi mu kanya gato ya cyane ndakomeza kugenda mugana na mugenzi wanjye naza kugira ikindi kintu abashe kuba yamenya kubikomeshwe ndabera ku butaka bw'igihugu cya Kongo n'undi turagenda tuyagezeho gatanu kuri gatanu turabakunda cyane andi makuru agezeho ni mu kanya gato ya cyane.